Sinzi nimba koma nasinze nkabyumva nabi. Ubu abantu baravuga ngo ibanga ni irya babiri. Wapi, ibanga ntabwo ari irya babiri. Nese nk'ubu ngubu umugabo duturanye ko yari yakubise umugore we akabimbwira, habwo nageze mbivuga? Ibanga ntabwo ari irya babiri gusa, abatatu barigira. Ahubwo ntimubivuge, aho namubivuze. Muri aho ahubwo nasinze. Wapi, rero ya story yo muri Suwede ntabwo nari nabarangirije. Ikintu cyatumye nayirangiza, bahise banjyana ku kabari, ariko ntabwo nzasubira mu nzoga, sibyo? Munyanganire. Kandi reka mbabwire rero maze kujya muri Suwede ukuntu byagenze. Noneho ubwo twageze muri Suwede, ubwo bambajije ibyangombwa. Nubwo bambajije ibyangombwa, ndabibereka nyine, baravuga ngo tujye kukurangira akazi. Ubwo akazi baba barakandangiye, banangiye n'akazi keza, ariko baravuga ngo sinywe inzoga. Ndavuga ati abantu nase bavuze ngo sinywe inzoga, babwaye n'iki ko nywa inzoga? Kumbe bari barebye amavideo wanjye. Kuki mushyira amavideo yo hanze yo kunywa inzoga? Muri abana babi. Njyewe ntabwo nywa inzoga, urumva n'ikimenyimenyi ko ntanywa inzoga. Reka njye ku kabari kunywa iza nyuma. Nari ngiye kandi navuze ko ntazongera kuba. Reka dukomeze ikiganiro. Okay. Ku kabari ntabwo nsubira. Mwambabare njye ku kabari kunywa irya nyuma, ntabwo nzongera. Story tuzayikomeza, ariko reka njye ku kabari rimwe ryonyine. Murakoze.